harako wadutayemo nanjye ndavuga ati ye erega je nta mbere narakubonaga avuga ati ibi bintu navuga ati simba arabivuga ariko nkamureba I like the way you talk but like I've never seen exactly what you do urumva nkakunda confidence yawe nkakunda kuvuga ibintu byawe and I wanted noneho nkavuga ati ariko ni ryari nzabona ko kabo ndera baje kureba akaboro ahantu abana urimo wakoresheje akaboro gutya byatari n'intoki ndajyanye wenyine nako baramwe ngo kavuye kuri TikTok bindo cyuje nawo bugivayo nuko cyanja kubona amazi arasimbutse ndavuga ati uyu sasa apadipo isi binahise gukora ati yaro kurujya bikora bigakora ariko reka mubwire rero rangiye ibintu bireba binkabiriya birabigoro ntabwo ari ibintu ngiye nkora kuri commande buriya ni ibintu ngiye bijya byiza nkabona birashe tu nukuri bijya bintungura maze ubu ngewe ndakuguze ntabwo ugura iyo uguze none kugura hariho n'amategeko hari amategeko n'amabwiriza amabwiriza mbwira amabwiriza yawe ngiye kugura y'abagabo batekereje ko baguze batekereje ko ari nko kugura ibirayi ukagenda ukabihata uko bishatse ukabishyira mu nkono ukabiteka umuntu ntabwo umuguzi uramukodesheje ntabwo ugura umuntu uramukodesha my friend so iyo ukodesheje ikintu ukitaho kuba ugomba kukigarura aho wagikodesheje so iyo ukodesheje umuntu ufite ubwenge bwe willing ye n'ibiki ntabwo uvuga ngo ugura icyo ugura mukumvikana ibyo mwumvikanye akaba ari ibyo cyangwa ntabiguhereza ibintu bira so mashini ndabikira ubu twasiga byatanga cyo mu Kinyarwanda ngo kora iki twatsinga nikakwigirisha isimbi ngo yego n'amavangingo nawe nibyo nashaka kumenya nibukaga n'amavangingo a pro like you ndimo ndasobanurira ubu professional amavangingo se jewe ngiye kunasobanura mu Kinyarwanda yabyo ndi gukora ko ndaba tuvuga mu bizungu byinshi bizungu rega byambanye byinshi zigana ni bugene Kinyarwanda reka noneho pause uzajye babwiye amwe ngo it's called amavangingo Amavangingo ugiye ushobora kongera amafaranga isimbi nshobora kuba nyagira wamurezi buri cyiza dore iminwa erega sheri utwo nkorera twose dushyira muri looks mu ruzungu baravuga ngo looking good is good business looking good is good business. Wallah, you're very beautiful. I have to confess. I have said this so many times. Thank my mother. Ndibanje ni beze cyane pe. Sinzi mwarabaye papa wanje kuri iriya video ari kumwe na Gasuku nubwo yasaga nabi. Papa umurebye sa neza. Banzu tuke Gasuku umunota umwe. Bagura gukomeza. Kozi Gasuku tugomba kumutamo. Buri gihe tugomba Gasuku tugomba kumutamo for 1 minute. Nyirababere kaziye nose sha. N'ababere abaye manini asiga afite ibere nkiri ryanja. Koze BBL nawe. Yabaye BBL yibere. Shirika mubwire like honestly ababyeyi banje uretse bukene n'ubuzima bugira nabi nuko bahuye bari toxic papa wanje na mama wanje bose bari biriho ntago bari kubana ngo bashobokane reka nkubwire njye mu muhanda gutangira ku district gutangira gucangacanga imihanda y'i Kigali nta munsi n'umwe nigeze nyoberwa yuko
ndi umwana usa nkaho mva mu bantu sinavuga ngo ntago nasaga nk'umwana uva mu bantu, nasaga nk'umwana uva mu bantu kuko navaga mu bantu, navaga like muri famiye aho of course nararyaga narambaraga, I looked good, my skin looked good, nanywaga amakore n'ibicyoya cyana nzi gusa nzi guteye ku mutwe shana narabuteka ngo gashya kabisa jana narabeshyaga. Uracyabeshya ariko ntabwo mbeshye cyane ngerageza kuvuga ukuri. Tinya ko nanjye wambeshye ku nkunda du ngere kuye ryari hakoze du waretse kumbeshyira ngere kuye ryari ko ngukunda du ngakomeza twakundanye byari sheri ntabwo twari twakundana ntumbeshyere ntabwo turakundana. Anyways turi mu rugendo. Anyways when I used to live on the streets abagore bangiraga impuhwe, nari nabivuze muri interview yanjye, like abagore bangiraga impuhwe because when they used to see me they were like uyu ntabwo ari umwana uvuye munsi y'ikiraro. You're coming from urugo somewhere. Uye mu rugo ahantu kandi koko byabaga ari uko nguko kuko ashobora kuba narajyaga nko mu rugo rw'umuntu nkamara nk'ibyumweru 2 cyangwa 3 sheri ubundi nkahava kubera ko numvaga ko bidagishoboka. Njyewe narabyukaga mu gitondo ngafata utwo mfashe ugahita ugenda ahita nkubita street zanjye nkagenda nka approaching undi. ariko isimi nashaka kukubaza na approachingaga abagore b'abakire bicaye muri za vewiti zabo my friend, najyaga muri za ministeri ninjira mu biro by'ubugore gavuga ati uyu shaka ntabwo nigiraga mu biro bya meya vice meya, aba vice meya benshi babaga ari abagore, ninjiraga muri biro bya vice meya. Wumvise meya yazize umukobwa, ibyo biro wajya kujyamo ari meya yateye icyana ubu bamukuyeho tu igikobwa kigore yararengeje imyaka 18 he ubu giye kuvuga ngo ntabwo wabishyigikiye. Ibyo ntabwo mbizi nabyumvishe bitambuka ariko ntabwo ari ibintu nakurikiranije ngende kuvuga experience yanjye kuko njyewe nadirigaga n'abame rega nari ndi umwana nagaragaraga nk'umwana ntabwo ari kuntereta n'abagabo banteretaga nyine ariko se ntabwo ari igitavyo yanjye ya mbere nakoze kunyarwanda narayibonye ariko ntabwo wavuze ko ufite imyaka 9 abantu bashatse kukurya. Nese iyo nkubwira ngo na approaching abagore gusa utegerezaga ko ari iyihe mpamvu? Abagabo barabatinyaga. Ntabwo abagabo uko nabatinyaga nari mbizi neza uko bizagenda. Abagore bangiraga impuhwe kuko nari ndi umwana urumva like nari ndi umwana mutoya kandi usa neza usa nkaho nyine like wenda mvuye nko mu rugo ako kanya nsa neza noze nambaye udukweto twiza nambaye agakanzu like nsa nyine nk'umwana like ntago ndara hanze nyine ntago like naravuze ngo nabaye ku muhanda nk'imbobo ntago imbobo typically imbobo nyine whereby I look dirty. Kwa kabuga bwa mbere mfite imyaka 9 nibwo nije mu gihodi ku inshuro ya mbere kwa kabugo hari indaya zimwe z'inkuke zimwe banakasize ako se ubwo burani ko bumera niko se uburaye bugomba kuba ibyiherewe nukuri kumara ngiye buraya burajyobera uburaye ko nabantu bakora uburaya burajyobera niko se kuba indaya ugomba kuba ikihebe nimba ko bagukatagura ahantu hose ube nkaho unasha umureka ego gitarita kuriya kuntu utonga nuzi ko hari n'abandi bantu bakubona nk'ikihebe. Nje ntabwo ndi ikihebe reka gutungana kwanye nta magambo n'umunwa njyewe najya ku muhanda n'ibyo bya 2020 n'indange zizanye ku muhanda erega indaya za ntabwo no kumuha excuse me ntabwo ntagera ku muhanda indaya za 2025 n'ubundi ziraza ntabwo zikirwana ntabwo zifite inuza arabiraza kukubwira ati kuma ngo zimenena amacid ngo zashwaniye abagabo sizashwane n'umukobwa umugabo njye ntabwo twafa umugabo mwa bakobwa ntabwo twafa umugabo muzamenyera nanjye ntabwo wamfa n'umukobwa reka njyewe ndeka jya kumena acide kubera wowe se hello
Look at me. Hello. Look at me nitegereze. Nawe look at me nyitegereze from the side. Ujya kumena haside. But let me tell you something. Ubu ngubu uburaya bwari upgradinze. Kera urabona ngo bategeraga ngo niba ari kuri Kadiraki. Naguriyeyo. Uziko ku myaka yanjye mani 9 mani nabaga ndi kwa Kabuga mani bakazana nk'indayamoni ziko zifite story mani uzi story zabaga zifite naragendaga nkicara mani nkabegera nkumva story bari kuvuga zikaryohereza aryoheraga abantu bavuga ari ibintu biryoshye mu matwi yanjye n'ukuri kumara babaga bafite story ziryoshye.